the hip hop queen kuri MIC nkaba hit 10 feet kuri BBC aha ni Young Grace nkuri kina kigali no TSAPA Fashion Show tukaba turi kumwe n'umuraperi kazi ukunzwe na benshi hano mu Rwanda akaba ari umuraperi ndetse anakora n'ibindi bijyanye na fashion cyane cyane yuko afite line y'imyenda yiswe izina rye ndifuza gukora ibintu byinshi hanze y'umuziki ariko bikitirirwa izina rya Young Grace nahereye ku maboxa hazaza ama TV hazaza TV ya Young Grace hazaza n'ibindi bitandukanye nahise soma kuri whisky ya papa ndakumureba noneho nagupapa